السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ثم نصلي ونسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. إشيمي ikuzo ibisingizo byiza ni bya Allah subhanahu wa ta'ala. Turasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yahundagaza amahoro n'imbabazi byo ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we n'abira bamukurikiye n'abazagumya kumukurikira kuzageza mu buzima bwabo bwa nyuma. Bavandimwe Abisilamu, rero muri aya matariki hari ibibazo bikunda kugarukwaho. Ndavuga amatariki ashira impera z'umwaka muri ukwezi kwa cumi n'abiri ndetse na tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere. Aya matariki rero abantu bayavuga bayahuza n'imyemerere, ubwo rero abayisilamu bakunda kuyibazaho n'imyitwarire yagombye kubaranga n'imyifatire yagombye kubaranga, ariko hashingiwe ku byanditse. Bikaba byaba byiza abantu bagiriwe inama bakaganira kuri iki kintu mu buryo bwa nyabwo bwo hagati no hagati, ariko basobanurirana ibijyanye n'idini yabo, kubera ko nicyo abibutsa babereyeho, bagenda bibutsa uko bukeye n'uko bwije. Bavandimwe wa Isilamu, icyo nakwibutsa, ikintu icyo ari cyo cyose gikora ku myemerere y'umuntu, niho hari ipfundo ry'ubuzima bwe. Buriya ntihazagira umuntu uzakubwira ikindi kintu. Niba umuntu yamaze kubwira ati ngiye hari imyemerere mfite, ubu iyo myemerere nibwo buzima bwe, nihabona ugukiranuka kwe, cyane cyane ku buzima bw'ejo umuntu amaze kuva mu ruhu, niho haba hashingiye ubuzima bw'umuntu. Ibi rero ni ikintu kidakinishwa, nta n'icyo gisimbura burya. Ikintu cyo kibanza nicyo kibanze ku muntu uwo ari we wese. Iyo akubwira ngo hari ibintu mfite, fata nk'imyemerere yanjye, ibyo ngibyo niho ubuzima bwe waba buzingiye. Ni nabyo abanza. Ibindi abantu abandi baza bagaca hirya no hino ngo hari ibyo hagombye kubanza, uko byaba bifite agaciro akariho kose wavuga. Iyo umuntu amaze kubwira ngo ngiye hari ibyo mfata nk'imyemerere, buriya nibyo aba aha agaciro, uko byagenda uko ariko kose iyo myemerere. Kureka imyemerere iba ku mutima, ntabwo abantu bayivuga buriya. Mushobora kuvuga ibintu ariko hari ibindi hishe ku mutima. Ubwo rero ibyo ngibyo biri ku mutima nibyo umuntu abona birimo gukiranuka kwe. Niyo mpamvu abantu bagomba gukora iki? Kubiganiraho no kubiha umwanya wabyo no kubijyana mu njyana y'iyo myemerere nyine, uburyo iba ifite imisingi na gahunda. Abayisilamu rero nibyo tubana n'abantu, tuba muri sosiyete z'abantu, tuba muri sosiyete z'abayisilamu, tukaba no muri sosiyete z'abantu batari abayisilamu, batemera ubuyisilamu, bahakanye ubuyisilamu. Natwe tutemera imyemerere yabo, twahakanye imyemerere yabo, turikumvikana bavandimwe b'abayisilamu, tukabana. Rero hari igihe, hari iminsi iza cyangwa se ibihe biza cyangwa se ibikorwa biza, ugasanga imyemerere igiye gusa nk'aho yinjirana. Iki ngiki Allah subhanahu wa ta'ala yarakibujije. Urabizi hari igihe abahakanye b'imaka bigeze kubyina umwe w'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ati turi kugira turi uburyo twahuza ibintu by'imyemerere, tujye tuhura tubiganireho, tugire uburyo dusenga, usenge ibyawe natwe dusenge ibyacu, tujye tuzavuga iminsi kubera Kaaba, tujye usenga gutya rimwe na rimwe, natwe dusenge gutya na gutya, tujye duhura muri ubu buryo. Allah aramubwira ati hoya. Nibwo hamanukaga isura yitwa suratu Al-Kafiruna, isura yitiriwe abahakanye. Allah aramubwira ati babyiri qul ya ayyuhal kafirun, babyiri yemwe mwahakanye iby'ubu Islam, la a'budu ma ta'budun, ntabwo nsenga ibyo musenga, wala antum a'biduna ma a'bud, nta nubwo mwebwe musenga ibyo nsenga,
wala ana abidu ma abadtum, nta nubwo njyewe ndi tayari cyangwa se nzakozwa gusenga ibyo musenga, wala antum abiduna ma abud, nta nubwo mwebwe namwe bitewe n'umwanzuro mwamaze gufasha gufata muzasenga cyangwa se musenga ibyo nsenga. Lakum dinukum waliya din, mufite idini yanyu nanjye nkagira idini yanjye. Allah aramubwira bibabyire utomoye yuko ibintu bijyanye n'imyemerere nta hantu bigomba guhurira. Iki ngiki ni ikintu rero kizwi kidafite ubundi busesenguzi, kidafite aho umuntu yagica. Ubwo rero twinjiye ku bijyanye n'uyu munsi, imyitwarire y'umuyisilamu kuri uyu munsi ni imyitwarire nyine igomba gushingira ku myemerere, mu buryo bwiza, mu buryo bw'ubupfura, mu buryo gusobanura ibyawe bikamenyekana, niba koko wumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Icya mbere, abavuga tariki 25 ngo ko ari tariki Yesu yavutseho, bakanagira imyemerere yuko atari ukuvuka gusa ahubwo yavutse nk'umwana w'Imana cyangwa se yavutse nk'Imana, iyo myemerere yabo ibingibi birazwi. Allah subhanahu wa ta'ala muri suratu Maryam ubwo yihanangirizaga abantu, surati Maryam isura yitiriwe Bikira Mariya nyina wa Yesu, Allah aravuga ati wa qalu takhadha ar-rahmanu walada لقد جئتم شيئا إدا. Ati hari abantu bihanukiriye baravuga ngo Imana yabyara cyangwa se Imana yarabyaye. Ati wamenye yuko iyo mvugo bavuze ni imvugo y'amahano. Ati birere n'isi biba bigiye kwivumbagatanya no gusatagurika kubera kuvuga ngo Imana yabyara cyangwa se yarabyaye. Kuvuga ngo Imana yaraje igira ibyo iganira n'umuntu irangije irabyara. Ingibi ngo ni amahano. Murabizi amahadisi menshi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ivuga ngo Imana yavuze yuko bayituka, Imana ivuga yuko ari ukuyituka iyo abantu bihandagaza bakavuga ngo yarabyaye. Umuyisilamu rero akunda ibyo Imana ikunda, akanagendera kuri ibyo Imana yanga, nta n'ibintu by'imigarya ajyanamo. Niba yemera ko ejo azahura nayo ku munsi w'imperuka, asoma igitabo cya Allah akagendera ku byo Imana yavuze. Kandi abandi Islamu tuvuga ibi ngibi kuko turi bibone ni uguhesha agaciro ibyo umuntu aba yaremeye, kandi ibyo umuntu yemera bihagararaho. Ntabwo ari nk'ibi ngibi ubona ati umuntu aje akagukanga ngo nawe ngo umuyisilamu ngo ukabona umuntu ashaka kuyobya uburari kwerekana ibi ntacyo bitwaye. Kwemera ko Imana itabyaye nibwo buyisilamu. Hari isura muri Korani twita suratul ikhlas, ni sura y'ijana na 12 ngo ni sura ya tawhidi. Buri muyisilamu wese agomba kuyisoma. Iri mu masura soma agiye kuryama, iri mu masura soma mu bihagararo by'ijoro. Ni sura ikomeye, ni sura ikomeye ifite ubuhambare bwa 1/3 cya Korani. Allah aravuga ati qul huwa Allahu ahad, babyire abo bakubaza Imana yawe yibabyire yibasobanurire. Buri muyisilamu nabyire uwo ari we wese bamubaza Imana ye ngo ni iyihe, Imana yaravuze ngo mubyire. Duhere ku mwami Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul huwa Allahu ahad, babyire Imana ni imwe, imwe Allahu ahad, Imana ni imwe. Allahu samad, Imana y'umutware, Imana y'ishingikirizwa, Imana y'umwiza. Allah samad ngo lam yalid wa lam yulad, ntiyigeze ibyara byange ibingi bitsembe, itigeze ibyara cyangwa se ngo ibyadwe. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, nta n'ikisa nacyo mu byo yaremye byose. Iyi ni sura buri muyisilamu wese arayisoma. Kuki abantu bagera muri iyi minsi bakajya kujijisha no kwerekana yuko uwisilamu bwaje kubabangamira, no kwerekana yuko uwisilamu bushobora kuba bwari bagiye ko abandi nabo bafite uburenganzira bwabo. Hari n'abavuga butuma usanga badashaka kureba aya mahaya muri iyi minsi, ngo urabona ngo abantu bose ntitwanze, nibyo abantu bagomba kubana mu buryo bwiza,
mu bwumvikane mu bwubahane abantu bagomba kubana abantu barabana pe badahuje n'imyemerere barabana bubahana batabangamirana ariko iyo bigeze mu myemerere urukumva message Allah subhanahu wa ta'ala ari gutanga iyo bigeze mu myemerere ni ibindi ntabwo imyemerere ivangwa ntibazakubeshya n'abazakubeshya ngo imyemerere bagiye kuyivangavanga bo ubwabo bazaba bazi ko bari kubeshya ariko ntabwo imyemerere ivangwa ntabwo bishoboka n'iminsi mikuru yacu zayireba abayisilamu nitwe dutangira buriya mu cyumweru gusenga ku wa gatanu hakurikiraho abayahudi ku wa gatandatu hakurikiraho abakirisitu ku cyumweru ntabwo bino bintu bihuye nta nawe uzabona bihurira ni gutyo bimeze biratandukanye aya rero ni nyinshi bavandimwe abayisilamu zihanangirije kino kintu Allah yaravuze muri surati al-mu'minuna aya 91 ngo matakhadha Allahu min waladi ngo ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yigeze abyara nta nubwo byabaho kwa byara wa ma kana ma'ahu min ilahi nta nubwo higeze habaho indi mana itariwe nta zindi mana zigeze zibaho ntazo ntigeze ibyara nta n'izindi mana zigeze zibaho zitariwe ni ukuvuga ngo niyo mana imwe iriho nta zindi mana zigeze zibaho ngo kuko iyo zibaho idha la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa ngo buri mana yari kuzigarurira ibyo yaremye ariko nta ziriho nta n'izabaho niyo mpamvu biriho byose n'ibiremwa byayo ibiriho byose n'ibiremwa byayo bigomba kuyihimbaza bikayisingiza byose nta ruhare mu bumana bifite n'akangana n'uru ngo buri mana yari kuzashaka iyo uziza kuba ari ebyiri cyangwa ari nyinshi buri mana yari kuzashaka kwigarurira ibyo yaremye niyo mpamvu nta kiremwa ugomba guhereza ikuzo nk'iry'imana nta kiremwa ugomba gutinya nk'uko utinya imana hoya imana irahambaye imana iravuga iti iyo bigenda gutyo muri uwo murongo ngo wala ala ba'duhum ala ba'di ngo n'imana zari kuzashaka kujya zijya hejuru y'izindi iyo ziza kuba ari nyinshi imwe kuzashaka ihangana n'indi kuko niyo kamere imeme no mu bantu buri wese bashaka kujya hejuru y'undi ati iyo ziza kuba ari imana zirenze imwe imwe kugishaka guhangana ngo ijye hejuru y'indi nta biziriho ntibyarashoboka Allah aravuga ati rero subhanallahi amma yushirikun ubutagatifu ni ubwa Allah kubabangikanya Allah n'icyo ari cyo cyose cyangwa se bakaba bamuvuga bakamuvuga ibinyoma adafite bavandimwe b'isilamu rero uwagutumira muri iyi minsi ushaka kujyana mu bye impamvu nahereye cyangwa se hakubyira andi matariki hoya umuyisilamu hari n'amatariki hari na kalendari impamvu navuga ntabwo bino bintu bihura meme n'iminsi na kalendari ntabwo zihuye iyo umuntu ashaka kubivangavanga ibi ngibi babyemera yemera ko abayisilamu kalendari yabo idahuye n'itariki y'abayisilamu ariko niko bimeze hari amatariki yo kujya imaka hari amatariki ntabwo yaba yahuye ibyo byose ni ibintu bishingiye ku myemerere y'umuntu bagutumiye rero urabasubizanya ikinyabupfura ukababwira iriya mirongo y'uko wehe uri umuyisilamu nta kintu gifite niyo imana yaravuze ngo kuvuga ngo imana yabyaye kubivuga gusa ngo ni ishyano ni amahano bakoze amahano urayazi ngo ni ijambo riba rigiye gutuma imisozi n'ibirere n'isi byivumbagatanya kubera uburakari ni gute wehe urabyoroshya uwo ari wese umubwira ati hoya iki kibazo kiri mu myemerere ni umuyisilamu ntabwo nemera gutya wari ukoze ariko hoya mbese boko kagenda hari cyose ikindi gihari ni ukuvuga ngo ngarabona wenda ko musuzuguye abantu bazana utuntu twinshi bashobora kubyakira nabi niba uri tayari gushimisha ikiremwa urakaza uvuga ngo wemera wakiremye ibyo ngibyo nyine ni ibyawe ariko kubera ushaka kubaza ibintu kandi nawe umutima wawe uzi ko hari aho uhagaze wewe sibyo bari gushaka kuvangavanga ibintu ubwo rero abayisilamu barimo ibice bibiri kuri icyo kintu
abantu ari bikebeye kuri iki kintu hari bamwe mu bayisilamu usanga borosha kino kintu bakazanamo filozofi ziriya aya bakazishyira ku ruhande ntibashaka no kuzisoma kubera inyungu y'abatari abayisilamu bashaka gushimisha bashaka gukuraho inyungu urabizi muri iyi si abantu imyemerere abayishyira ku ruhande kubera inyungu z'isi aba hari aho uwemeye azabagaragariza hari n'icyo twebwe twanabavugaho ariko tuba tubibona aho umuntu akubwira ati ya ngo basi ngo umuntu akaguhamagaye ngo ukagenda gusa ngo arega ngo umuntu ngo Imana reka ngo ibireba ku mutima iyo ibintu Imana ivuze ngo ibintu ntimuzabyegere ni amahano kuvuga ngo Imana yabyara cyangwa yarabyaye akaba ari byo abantu bavuze ngo umwana w'Imana yavutse akana k'Imana kari kurira saa sita z'ijoro ubwo wewe uyu uhagaze uhari uvuga ngo uri umuyisilamu imyemerere isobanuye imyemerere ntivangwa imyemerere ntivangwa n'igikorwa cy'imyemerere itavangwa n'amarimbi abantu bahambwamo uzarebe buririmbi hari aho abayisilamu babakatira ntabwo ujya bivangwavangwa bingira yewe n'uwo bahamba mu rimbi ritari ry'abayisilamu abayisilamu baragenda bakajya ku muyobozi wabo bakavuga ati bamuhambye ahantu batari abayisilamu arategeka bakavuga ati uyu mukuremo mu mujyane wa isilamu nta muyisilamu wabyemera none kuki muri buno buzima busanzwe byo bushaka kubivangavanga ahubwo ni cya kindi cy'abantu bigize abantu bababeshye n'abatari abayisilamu basigaye basoma ibintu by'ubuyisilamu bakabisobanukirwa ntimukajye mushaka kubereka ngo muri kubarya ryarya ntabwo ibi ngibi ari byo ubuyisilamu burasobanutse kandi nta n'uwo kugenda mu bintu agufurusa mu bintu atagomba kuguforusaho imyemerere ntabwo wayiforusa ubwo rero umuntu ushaka kuzana ngo ahange urabona mbagutumiye ngo basi ngo wapfa kuhagera ngo urabona ngo basi mwamukora oya niba uri umwemeramana emera byose kandi iby'imyemerere biba binakomeye emera byose biri kuvangavanga gushaka kwerekana ngo ahange abatabyemera ngo uri gukomeza idini ngo basi ngo uhageze ngo ukicara gatoya ahaguhe iyo mpano ukagenda oya basobanurire yuko uri umuyisilamu rero hari bano bayisilamu bateye gushya abagomba ngo nshaka kubagarukaho cyane ahubwo ngiye nkavuga ati hari abandi bayisilamu rero bagaragaza ukuri ko kumeze bakavuga bati hoya biriya ni ibintu bijyanye n'imyemerere kandi nibyo nakubwiraga hari iswala abayisilamu twese dusari hari iri sengesho rimeze nk'aho ariyo ndangamuntu ya buri muyisilamu suratul fatiha isengesho ryitwa iryo gufungura amasengesho ribanziriza amasengesho buri muyisilamu wese nta sengesho ryakwakirwa umuyisilamu udasomye rino sengesho umuyisilamu asabamo imana akavuga ati buri muyisilamu wese akavuga ngo ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin kuri buri muntu tuvuze ngo amin tuvuze ngo mana bitwemerere ngo mana tuyobora inzira igororotse ya islamu inzira ya qur'ani inzira y'intumwa y'imana ya muhammadi sallallahu alayhi wa sallam inzira y'abohaye inema ghayri al-maghdubi alayhim itari inzira y'abayahudi warakariye waladdallin cyangwa se abakristu bayobye niko bisobanuye ushaka kubireba azagenda asome qur'ani izi qur'ani zasobanuwe muri buri rurimi ni gucyo byanditse uvuga ati mana ntuzanyobora izi nzira z'abayahudi n'iz'abakristu ubwo rero iyo uvuga buri munsi uyu murongo warangiza ukajya hariya ngo urabona ariko namwe kuri iyi minsi yanyu ngo nta kibazo ngo nakwita uri kubeshya ko mukanya urajya gusaba iyi du niyo mpamvu abantu babeshya ashobora kugira ngo ari kubeshya imana Allah ntazamwakirira iyi du kuko imana ntibayibeshya abo garagaza ibyo uvuga wemeye wego imyemerere yawe niza kurokora yawe muri kiyama ntabwo uri vangavanga iri sengesho wese namubara isoma abantu bashaka umuntu ajya hariya ababeshya ajya hariya ngo ngo ndi kumwe ngo n'abakirisitu ngo hari ukuntu ngo mbibabwira ariko ngo nabo bana ngo sinzi muri iyi minsi ngo ibikini byumve ibi ntabwo ari byo umuntu amusobanurire mu buryo bw'ikinyabupfura kandi aza azabyumva muvandimwe muyisilamu rero imirongo ni myinshi kuri iki ngiki abatari abayisilamu mujye mubyumva mubitwubahire ni gutyo Allah yaravuze muri surati al-Maida aya 51 aravuga ati ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya rumvi murongo maida 51
ngo yemwe abemeye mwa abayisilamu mwe la tatakhidhu alyahuda muramenye ntimuzafata abayahudi wa nasara n'abakristu awliya ngo mubagire ko mugomba kuvuganira ibyabo no kwibona mu byabo cyane cyane bishingiye ku myemerere yabo ngo mubagire kabisa inshuti magara zivuganira ibyo ngibyo byabo niki Imana ivuze ngo ba'aduhum awliya min ba'd ngo bubwabo abayahudi n'abakristu bo baziranye ibyabo niho bivuganira ibyo ngibyo ni ibyabo ni inshuti ubwabo ku bwabo nibo baziranye gahunda zabo ومن يتولهم منكم غمون وزاد مريض جنب جاب او كبيفو غانيرا كبيدي فاندا ايمان رمزنغو فانه منهم ازامن يكاليكم ينام سوان نسيس نسي مرونغو نوانجا نجوان نسي سوات المائدة مرونغو تانو نرين مجمو فنغو مريم الله رفضت ان الله لا يهدي القوم الظالمين نوازاكم يقول سيمبا بابيش بيش bazamenye yuko ari abanyamahugu ntabwo Imana izigira ibayobora nama aya ni menshi yagaruka kuri iki ngiki bavandimwe abayisilamu rero twavuze byinshi kuri iki ngiki ibi ni ibintu bisobanutse mwana wawe musobanurira iyi minsi mubwire yuko ni iminsi ishingiye ku myemerere abantu bavuga yuko Imana yabyaye Imana yarabyanze muri Korani Imana ivuga yuko biri mu byaha birakaza iyo abantu babivuga ni urubanza Yesu azisobanuraho imbere y'Imana ku munsi w'imperuka. Ntabwo umwisilamu yagombye kujya muri ibi ngibi. Ubwo hari izo mpano umubwire ati hoya wari ukoze ariko nyine umwisilamu. Umwisilamu a muslim. Umwisilamu. Isilamu ni gutya. Nibyo je nasobanuriraga abantu. Mvuga nti. Iyo umuntu yinjiye mu isilamu ntabwo ababuze Yesu. Ahubwo bagiye kwiga Yesu w'ukuri. Wasengaga Imana. Waje azanye ubutumwa bw'Imana. Bwo kubwira abantu ko we n'abandi bantu bose bagomba kubamira Imana imwe bakayiramya bakayisenga ubwo nibwo umwisilamu ni ibintu bisobanutse abantu bajye bareka kwiyorobeka ahubwo ubabwiza ukuri bavuga ati oya bariya urabona hari ukuntu bakomeza idini ntabyo bakomeza idini njye n'imirongo yose nagusomeye nawe vuga iyawe iyo ngiyo urasobanutse mu buryo bwiza ntunabigire n'umunabi tunenga n'abantu usanga nabo bigize umunabi uya abantu oya subiza umuntu neza bero kumusubiza nyuka nare kumusubiza mu ngendo mu Islamu ntabwo njya muri ibi ngibi birakaza Imana ngibi ni ibyanyu nge ntabwo mbibonekamo ukomeza gahunda zawe ukagumya kubanira abandi neza mu bindi bisanzwe ariko ibyo imyemerere ufite aho ugomba utagomba kurenga nibyo koko tubana n'abantu batari abayisilamu tugomba kubabanira neza tugomba kubabwira neza tugomba gutanga umusanzu dushoboye kugira ngo ubuzima bugumye bugende neza ariko iyo byageze mu myemerere Imana yaravuze ngo mugomba guhagarara mugomba kutagira aho murenga iyo njye nagiraga mbyibutse muri iyi minsi tumenye ibyo tugomba kuyifata kandi ntituzane n'ibihimbano kabona umuntu araje nabyo birimo arimo gukabya kabona ngo uno munsi ngo noheri ngo ngiye ngo ndafunga ngo gufunga bikuye niba ari kuwa mbere no kuwa kane akaba bose ngo ufunga kuwa mbere no kuwa kane ni sunna funga kuwa mbere no kuwa kane ariko uri kuvuga ngo ni noheri ngo ngiye ngo ngiye gufunga ahubwo uno munsi ngo nubunani ngo abandi bantu ngo ngiye ngo ngiye gufunga ngo ndarara ngo kiyamu layili ngo kubera ko ngo ari ubunani ibi ngibi bikuye kiyamu layili ikore nk'uko rusanzwe ikora ariko kujya kuzana ati n'ibindi bintu by'ibihimbano ngo kugira ngo atagira n'urangirishe ngo ngiye gufunga oya ibi ngibi ntabwo ari byo ubu umwisilamu wari usanzwe wagutumira mukorana n'inshuti yawe umubyeyi wawe musobanurire mu buryo bwo kinyabupfura amenye yuko ni ibintu bifite aho biwe n'imyemerere imyemerere ntivangwa alhamdulillah birumvikana ubwo ndakeka nari ngerageje gusobanura kuba ari kwibaza ibijyanye n'iyi minsi Allah dufashe adushire mu bantu bumva kandi bakumvira kandi nabo tuzasobanurira bazabashe kubyumva yuko nta yindi nabirimo ahubwo kayiko imyemerere yacu ni kinyemerere yacu dusaba نعم والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته